Okay guys, ese wari uzi ko ushobora gufata Facebook yawe aba friends ukabahindura aba followers ukaba watangira kwinjiza kuri Facebook? Muri iyi video nibyo ngiye kukwereka. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel kora subscribe, niba ari igitekerezo cyangwa ikibazo ufite byandike muri comment turagufasha. Icyo usabwa ni ukubana nanjye kuva ino video itangiye kugeza irangiye, nkakwereka uburyo wabikora maze aba friends bawe bakaba aba followers ugatangira kwinjiza kuri Facebook. Okay guys, ukuntu ubikora rero uraza ufungura Facebook yawe nk'ibisanzwe, numara kuyifungura urahita uza hano hari uturongo dutatu dutambitse, hano natunze agafresh, urahita ukandaho gutya, numara kuhakanda urahita uza ukanda hano kuri profile yawe, hano tuzi agafresh tukandaho gutya, nugira hano urabona ko dufite aba friends 207. Hanyuma rero ikintu uza ugahita ukora urahita ukanda kuri turiya tudomo dutatu kugira ngo bano ba friends 207 bahinduremo aba followers. Uraza uhite ukanda kuri tuno tudomo dutatu natunze udufresh tubiri, kandeho gutya, urategereza bikorodinga biterwa na internet ufite. Hanyuma uraza guhita scrollinga hano, urabona ko waduhaye option nyinshi ariko uraza urebe iyi yanditseho ngo turn on professional mode. Kanze nyibereke neza, iyi ngiyi natunze udufresh tubiri yanditse ngo turn on professional mode. Hanyuma rero uraza uyikandeho, numara kuyikanda utegereze bahita bafunguka, birafunguka bimeze gutya. Ikintu ukora uraza uhita ukanda hano handitse ngo turn on, hano natunze agafresh uhita ukanda kuri turn on maze utegereze birodinge, utegereza akanya gatoya biterwa na internet ufite ariko ntabwo bitinda. Urabona ko byamaze gufunguka. Ikintu ukoraho hano uvuga ngo welcome to professional mode, you have unlocked more tools on your profile to help you grow your public presence and achieve your goals. Hanyuma ikintu ukora uraza ukahita ukanda hano kuri next, hano kuri ino jambo ry'ubururu natunze udufresh tubiri, kanda kuri next, nanone ugategereza bikorodinga bavuga ngo define your audience. Ikintu ukora uraza ugahita ukanda none hano handitse ngo next kuri ino jambo natunze udufresh tubiri, karikandaho gutya, ugategereza none hano bahita bakwereka choose your default audience. Hano ugomba guhitamo uburyo profile yawe cyangwa se page yawe iba yubakitse. Ntiwibutse yuko iyo umaze kubagira aba friends ushobora kuba wafukura ama account menshi ashingiye kuri account yawe imwe ya Facebook. Nabyo nzabereka uburyo babikora, nimba mubishaka mubyandike muri comment. Hanyuma ikintu ukora kugira ngo growing page yawe neza, page yawe izaba yubatse neza, ibashe kuzamuka neza, hano uraza ugahitamo icyo bita public, anyone can see what you share and interact with your public content. Ni option ya mbere inatunze agafresh. Uraza ugakanda hano natunze udufresh dutatu, ukandaho gutya, kazamo kano kantu k'ubururu. Hanyuma iyo kamaze kuzamo bahita bakwemera gukomeza, urahita uza none ukanda hano handitse ngo next, hano natunze udufresh tubiri, tukandaho gutya, utegereze birodinge, none hano bahita bakwereka ngo use public default audience setting, who can see your post, stories and reels. Bivuga ngo hano ikintu ukora bose nimba wemeye ko ari public, buri wese ashobora ko yabibona, yaba ari umufriends wawe cyangwa se umufollowers cyangwa se yaba atari we, ashobora kuba yabibona kugira ngo abe yanagufollowinga. Hanyuma ikintu ukora uraza ukanda hano handitse ngo confirm, hano tuzi udufresh tubiri kandi kuri confirm. Hanyuma numara kuhakanda uvuga ngo start earning today, kugira ngo uri kubibona hano batubwiye hano kuri ino jambo batubwiye. Hanyuma uraza ukanda hano kuri next, hano natuze udufresh tubiri, hano hasi ukandeho gutya, numara kuhakanda page yawe iraba imaze kuba created successful. Hano bari kukwereka ngo professional tools, hano bakwereka icyo bita views, kwereka 1 minute cyangwa se less than 1 minute views, kwereka engagement ndetse bakakwereka na net followers.
hanyuma ikintu ukora urabona ko page yawe nkaho yarangiye, hano bari kuvuga ngo you have unlocked new professional tools to help achieve your goals. Hanyuma ikintu ukora uraza tukanda hano handitse ngo next, hano tuzi udufresh tubiri, kandaho gutya ubundi utegereze birodinge. Hanyuma hano urabona ko wamaze kuba wayicreating, hanyuma hano kuvuga ngo celebrate with professional frame, hano wamaze kubikora. Hano bakuvuga ngo add frame and share update to feed, hanyuma hano bavuga ngo skip na next. Ikintu ukora rero uraza tukanda hano handitse ngo next, hano tuzi udufresh tubiri, ukandaho gutya, numara kuhakanda bavuga ngo finish. Rino jambo riri hano hejuru rinatunze agafresh, finish bivuze ko warangije. Hanyuma hano bakubwira ngo congrats, you have ready to start using professional mode. Good, the next step is to go to professional dashboard to start achieving your goals. Hanyuma ikintu ukora tuzi ukanda hano handitse ngo go to professional dashboard, tukandaho gutya, numara gukandaho uratuza ugira ahantu hameze gutya. Hanyuma bari kuvuga ngo ku bintu tumaze gukora byabaye achieved. Hanyuma buri cyumweru ufite ibintu ugomba gukora, nzabibasobanurira neza mu yindi video. Hano bari kukwereka ko tumaze kuba twakora 80, dushigaje 80%, ngo tumaze gukora 20%. Hano bakwereka ngo create new free public post, postinga post eshatu, ikindi get 5 traction on a post, wenda ni nka like 5 cyangwa se comment. Hanyuma hano ushobora gushyiraho bio yawe, ukagenda ureba n'ibindi scrolling hano mugana hepfo. Ikindi ni ukubona ngo get free new followers, hano ni ukuvuga ngo byamaze kuba completely successful ahangaha, kuko ni ukuvuga ngo iyo umaze gufata aba friends ukawushyindura aba followers, bahita bahera kuri aba followers babara. Ni ukuvuga ngo tuba twarengeje, dufite aba friends 207, ariko hano dufite followers 3. Ubona ko hano hari akantu ka V, bivuze ko twamaze kuba twabagira mu gihe twafataga aba friends bacu tukabagira aba followers. Hanyuma rero ubona ko hano bamaze kubikora, ugenda upostinga, gushyiraho amareel ndetse ugahita ubona amalikes ndetse n'aba followers kugira ngo ukomeze kuzamuka. Rero twabanye, nizeye ko wakoze subscribe, like, share na comment. Hanyuma nugaruka hano uraza gusanga baba friends bacu 207 bamaze guhinduka, none twagize aba followers 386, tugira n'abantu badufollowinga 3, abantu dufollowinga 3. Urabona ko ari ibintu byiza rero kuba wagira aba followers bawe kuri Facebook. Mu busanzwe nta muntu ajya arenza aba friends 5000, ariko aba followers urabarenza cyane, ukaba wagira hejuru y'5000 cyangwa se na miliyoni ukaba wabagira. Ndi buno buryo rero wabikoramo. Kuba watangira gucekinga, uraza ugakanda hano kuri professional dashboard yawe, ukandamo gutya, hanyuma ukahita ugera ahantu hameze gutya. Nako niyo tukimara kuyihindura, niyo mpamvu nta kintu bari bwa updating kuri views, free second reels, views, net followers ndetse na engagement. Hanyuma rero bino nzabibasobanurira muri video y'ubutaha. Nimba uyikeneye cyane wakwandika muri comment nk'ikintu nazagukorera.